Nongeye kubifuriza ibihe byiza mwe mwese mudahwema kudukurikira aho muherereye hose. Abari mu mujyi wa Kigali, Uburasirazuba, Urengerazuba, Amajyepfo ndetse n'Amajyaruguru. Ubu tukaba tugiye kurebera hamwe ibibazo n'ibisubizo byakozwe kuri uyu munsi kuri mudasobwa. Duhereye ku kibazo cya mbere cyabajijwe cyabazaga kiti: iki cyapa gisobanura iki? A. Uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3. B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. C. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko 3. D. Hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko 3 gusa. Hano igisubizo cyo kuri cyari B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Ikibazo cya kabiri cyabazaga kiti: ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha ibi bikurikira. A. Ibitegetswe byihariye gusa. B. Ubugerure cyangwa amarengamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. B. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri cyari B. Ubugerure cyangwa amarengamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Gatatu. Kunyuranaho mu ikoni. A. Biremewe. B. Ntibyemewe. C. Biremewe ukoranye ubwitonzi. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Ntibyemewe kunyuranaho mu ikoni. Kane. Utureba nyuma dukoreshwa: A. Mu kwireba. B. Kugenzura ibigendera mu muhanda inyuma. C. Kureba abicaye inyuma. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Kugenzura ibigendera mu muhanda inyuma. Ikibazo cya gatanu. Kuki abanyamaguru batemerewe kwambuka umuhanda mu ikoni cyangwa hafi y'imodoka ihagaze? A. Ingaruka ku bindi binyabiziga. B. Ingaruka ku bandi bakoresha umuhanda. C. Abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Abandi bayobozi b'ibinyabiziga bashobora kutabona abambuka umuhanda. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu. Mu gihe hari undi muyobozi w'ikinyabiziga ugukurikiye watangiye kunyuraho, ugomba gukora ibi. A. Ntugomba kugira undi muyobozi w'ikinyabiziga unyuraho. B. Ugomba kunyura ku bindi binyabiziga. C. Ugomba kunyura ku kindi kinyabiziga uvugije ihoni. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Ntugomba kugira undi muyobozi w'ikinyabiziga unyuraho. Ikibazo cya karindwi. Igihe imodoka iparitse ku nkengero z'umuhanda mu gihe cy'ijoro: A. Imodoka igomba kuba ifunze. B. Umuntu ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga agomba kuba yicaye mu mwanya w'umuyobozi. C. Amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Amatara yo guhagarara umwanya munini aguma yaka. Ikibazo cya munani. Igihe umuyobozi w'ikinyabiziga atwaye mu muhanda urombereje w'ibice byinshi, agomba kugendera mu kihe gice cy'umuhanda? A. Kugendera mu gice icyo ari cyo cyose kirimo ibinyabiziga bike. B. Kugendera ku gice cy'ibumoso keretse ushaka gusohokera iburyo. C. Kugendera mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho. C. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Kugendera mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho. Ikibazo cya cyenda. Igihe umuyobozi w'ikinyabiziga agendera mu nzira y'icyerekezo kimwe akifuza gukata ibumoso, yakora iki? A. Gutwara yegera umurongo wo hagati mu muhanda yerekeza ibumoso. B. Gutwara yegera uruhande rw'iburyo bw'umuhanda. C. Gutwara yegera ku ruhande rw'ibumoso bw'umuhanda. D. Gutwarira hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Gutwara yegera ku ruhande rw'ibumoso bw'umuhanda. Ikibazo cya cumi. Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora igihe agize uruhare mu mpanuka yo mu muhanda, aho ntawakomeretse ariko ibinyabiziga bikaba byateza icyago cyangwa byafunze umuhanda? A. Gushushanya aho zagonganiye no kuzishyira ku ruhande. B. Gukuramo abagenzi ugashyiraho icyapa cya mpande eshatu gitukura ku modoka.
C. Gutegereza ko abapolisi bahagera mbere yo gukura ikinyabiziga mu muhanda. D. Guhagarika ibindi binyabiziga kugeza ikibazo gikemutse mukabona kubikura mu muhanda. Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Gushushanya aho bigonganiye no kuzishyira ku ruhande. Twakomeje na 11. Gutinda gutanga ibimenyetso k'umuyobozi w'ikinyabiziga ni gute bibangamira abandi bakoresha umuhanda. A. Bigira ingaruka gusa ku baturuka mu kindi cyerekezo. B. Bishobora gutuma batabona igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa icyo abamenyesheje. C. Baba bafite igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa ibyo abamenyesheje. D. Ntacyo bibangamiraho. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Bishobora gutuma batabona igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa icyo abamenyesheje. 12. Aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora? A. Kwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. B. Kuvuza ihoni agakomeza. C. Tegereza mu nzira y'abanyamaguru kugeza imodoka izimye. D. Kongera umuvuduko mbere y'uko abanyamaguru bambuka. Hano igisubizo cy'ukuri ni uko ari A. Iyo turabizi neza yuko iyo abanyamaguru bagutanze muri zebra crossing bategereza bakambuka. Hano rero igisubizo ni A. Kwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. 13. Igihe umuyobozi w'inyamaswa afite inyamaswa idatuje, asaba ko ibinyabiziga bihagarara. A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuvuza ihoni agakomeza. C. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. 14. Mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare ugahura n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo, wakora iki? A. Gukomeza ibumoso. B. Kuzimya ucana amatara maremare n'amagufi. C. Kuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Kuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. 15. Telefone ngendanwa ntigomba gukoreshwa aha hakurikira. A. Ahari ibimenyetso bimurika. B. Igihe utwaye ikinyabiziga ku muvuduko wa kilometero 20 mu isaha. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo nyacyo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 16. Gutwara uzungazunga mu muhanda. A. Ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ibiri. B. Ni bibi igihe cyose. C. Ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ine. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Ni bibi igihe cyose. 17. Iki cyapa gisobanura iki? A. Aho guhagararwamo n'abanyamagare imbere. B. Aho abana bagenewe kwiga gutwara amagare. C. Inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. D. Abanyamagare bagomba kuva ku igare bakagendesha amaguru. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Inzira y'ibinyamitende n'abanyamaguru itegetswe. 18. Mu gihe cy'impanuka mu muhanda n'ubundi ushotoranye, ni iyihe nimero ya telefone y'ubutabazi wahamagara? A. 911. B. 100. C. 112. D. 131. Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Ni 112. 19. Mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, tugomba gukora iki? A. Tugomba kugabanya umuvuduko. B. Tugomba kongera umuvuduko. C. Tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Tugomba kugabanya umuvuduko. Twihuse cyane n'ikibazo cya nyuma aricyo cya 20. Mu gihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yambuka umuhanda yitwaje inkoni yera y'abatabona, ugomba gukora iki? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. B. Vuza ihoni ukomeze. C. Gabanya nurangiza ukomeze witonze. D. Ibisubizo byose ni ukuri.
Hano igisubizo cy'ukuri ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. Reka nizere ko wowe ukomeje kudukurikira nk'iki kizami ukibajijwe kitagutsinda, kuko ni ibintu byumvikana, ni amagambo ayoberanye cyangwa inshoberamahanga menshi yari arimo. Ewana, nizere ko wahita utsinda. Kandi mukomeze gukora subscribe, share, comment na like, ku buryo dukomeza kubona abantu benshi bakurikira ibikorwa byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Mugire ibihe byiza.